marushanwa mu kibuga n'izikipe zagomba guhura mu kibuga ariko hanze y'ikibuga abantu bari biteze Rayon Sports nate yego ndakubwira iyo mpamvu ko nkuba hanze nani wamenya ko finali hari urugero rworoshye ariko iza kuba ari muri finali niyo uruhande rumwe niyo abafana ba peri gusa kubera n'abake ba Rayon Sports kumwumvira ariko iza kuba ari Rayon Sports na peri ziri buhure wari kububona na vuvuzera wari kubuzibona gusa mbere y'iyo match yo kutuyijyaho reka tubaze tubwire abantu ko saa 9 ari bukine ikipe z'abagore ariyo zibanza ikipe ya Rayon Sports na AS Kigali wasira ari cyo wazivugaho Rayon Sports iheruka gutsinda AS Kigali muri championa yahise iniyongerera amahirwe kuko ubu Rayon Sports ku kigero cya 95% cyangwa kuzamura kuba yaratsinze AS Kigali igikombe cya championa irakizeye niyo makipe akomeye muri championa kugira ngo gitware agomba gutsinda mugenzi wawe ariko niyo muyabaga mu buryo niko bimeze kujya kwizera ko utwara igikombe ubundi atari amakipe atakaza amanota nta mpamvu ubundi imyaka yose twamenyere ko niba uzatwara igikombe ugomba gutsinda APR cyangwa utsinde Rayon nicyo kiguha ishusho yo gutwara igikombe ubwo rero kuba AS Kigali yaratsinzwe muri shampiyona ndaha amahirwe Rayon kongera kuyitsinda Rayon abagore gutsinda AS Kigali noneho ikindi urumva ari nk'abafana ba Rayon Sports babaye desi kubera ikipe y'abagabo nyuma yo gukurwamo na polisi bari buze kuba bari kuri stade gukikira abagore match y'ubushize yahise igaruza ukuntu muri stade harimo abantu benshi harimo abafana benshi ba Rayon Sports ahubwo nyuma nabitekereje ndavuga ngo uzi ko buriya ngo hari igitekerezo cy'uko n'abagabo bazakina match imwe buriya ngo babihinduye inyuma hari igitekerezo cyo gukina APR na Rayon gusa itariki imwe ya mbere mu bagore akaba match imwe AS Kigali nk'uko yibukina na Rayon Sports nyuma rero kuvamo rero ko bashaka finali ikomeye nyine ihuruza abantu kuko warebye muri ya munsi bose bari bukine match ya Rayon Sports na Police match ya APR na Musanze kuri stade harimo abantu benshi cyane pe urumva ugize amahirwe ukabona abafana ba Page bahuriye muri stade na ba Rayon Sports ba Musanze bone twababara kuko i Kigali ntago ari benshi burya twongeye kubona iyi stade yitiriwe Pele ipfutse yuzuye byo ku rwego rw'ejo kuko nkanjye nari ndimo ndarebera match kuri televiziyo wabonaga kino gice cy'UEFA cyose cyuzuye kiriya gice cy'UEFA kidatwikiriye hari huzuye hose ibyo birasobanura ko rero iyi derby turayikumbuye nyine dukeneye kongera kuyibona abantu nibitaye ko twayibonyeho nishagaze uri inshuro 10 kuyibona rimwe neze shaka ishuro 10 muri sezon kandi ubwiye sezon maze kubura kabiri na APR ntabwo wavuga ngo bahazwe umukino iyi sezon maze guhura kabiri match dahago niyo bahura ishuro 10 muri sezon iyi sezon bahuye kabiri abafana bahagomba kuba bahari iyi sezon bahuye kabiri super cup na super coupe na match ya faza ari muri champion iyo tuza kugera rero ni ya gatatu oh yari amata bya mama mbere yari tour ya kane igikombe cy'amahoro bashobora kunyira gahuru ngo tukagira nka match 6 muri sezo abantu bavuga ati twabonye match go ubwo rero niryo nimvuze ngo mu kibuga match irakomeye cyangwa se bavuga ngo aba nibo bagomba guhura derby y'umutekano bose barabyumva cyane iki gikombe munyamba arabyumva cyane Bishara arabyumva cyane coronel ariko buriya bibaye byiza ntibaza bambaye uniform uyu munsi bombi kuzambaye amatreningi ukurikije uyu munsi komiseri akwiriye kuza yambaye amapeti ubundi ndatekereza ko ashobora kuba yambaye akaza yambaye amapeti yambaye uniform bicaranye umutwaye igikombe agafelicite undi akavuga ati uransinze nta kundi byari kugenda ariko gukurikije umunsi wari wo kubwanjye mbona ko badakwiye kuza bambaye imyenda isanzwe iyo abari n'abategarugori yo cyane ko n'amamodoka bagendamo nayo ni RDF uriya nawe ni RNP yari purake zabo n'imodoka bagendamo n'iz'akazi ubwo rero bibaye byiza n'ifumba bakaba bazamuye uyu munsi kugaragaza ko bitoroshye n'umukinnyi ubona coronel hari amapeti ayambaye abakinnyi akabona umunyambo we kenshi n'ubundi akunda kuva mu kazi gasanzwe aza kureba match kenshi aba yambaye inifomu kugira ngo bagaragaze ngo iyi derby y'umutekano ntiyoroshye buri mukinnyi wese kuvuga ati ni ugupfa no gushyira buri umwe wese agomba gutahana igikombe ubwo turavuga abaperezida b'amakipe
ariko wenda na komiseri mukuru ashobora kuba hari nawe yaje kwirebera ibintu wende ashobora kuza ahubwo atire kame mibere mm afane baraka ashobora kuba ati nanjye ndabamare iyo ni depression no iyo ngiye ntamuhora yaje kuba ati yewe sindere kuri televiziyo ngomba kuba mpari afane baraka nibisanzwe afite umwanya nakavuga ati ndabamare none ukabona amapambano ya finali rero no mukino uri buze kuba saa 12 ubwo uribanzirizwe niyo y'abagore apel murabizi ko yageze kuri finale nyine isezereye Musanze kuri penalty hanyuma Rayon Sport nayo ikurwamo na police igera kuri finale kuri penalty ni ibintu bikibazwaho uburyo umutoza mushya bamuyobeje bakamubwira ko mitima ari bukwiriye gusoza tera penalty ukareba mu bakinnyi batanu Manuel Mvikura atari mu tera penalty wari wengenderwa muri kemisi bateragazo ibona cyari yose muri kemisi uyu munsi nino muri abwiye abantu ko mvuye kuratazi gutera penalty oreya munsi ariko kuri Lyon Sport ni wari wanakunze kuko Charles Barre buryo ari mu bantu bazi no kuzitera ariko ayitehejwe urumva ga ntamwizeye sinzi Charles Barre ajya tera se neza nibuka ko bakina ni Bengazi ari umwe mu bayitsinze ahubwo eh neza kandi kubonye ku banyamuso babizeye cyane gutera penalty sumunso yamutse cyane kugira ngo uteriyo hejuru ubundi biya bigaragaza umunyabwoba umuntu uzi gutera penalty ntabwo ashaka penalty yo hejuru yigize rya zamu wari wari hagararamo ngo urebe ukuntu ningana uhagarane mure urebe amazamu yombi ni hanini cyane ariko umunyabwoba ahita abona ari hatoya uzi gutera penalty rero n'ubundi abona ari hanini uyu munsi ahise iyo aravuze ngo wanyuma nibishira nta kibazo ariko iyo umuyobozi agiye umudefanseri asanzwe atera penalty se uyu munsi ya peni birimo gukina ukabona ngo haje guteranya nusu n'urugero wabura kugira ubwoba ujye gutera penaliti ngo ni Benjamin ya serialise ko penaliti ziterwa n'abataka n'abamediateri kenshi nibo bantu tumenyereye ariko iyo haje umudefanseri agomba kuba ari umuhanga wazo aho mborenga niba ntibeshye ni umuhanga gutera penaliti arabizi na kofura zo hafi ya serifasi ariko iyo uvuze ngo uzanye Claude abantu batajya babona te uzanye Christian ashobora kuyitera akayitsinda ariko abantu gusa wenda mu myitozo buriya kuko abakinnyi barabyitoza cyane abatoza bakora lisite bari bagendeye mu myitozo bajya banatera abo twari kumwe bareba babareyo baravuze ati uyu mitima ntibishoboka abantu nagize ubwo mitima nanjye yarantunguye itera ya nyuma noneho wenda yaza kuba mu bo hagati uryo ubanza agomba kuba ari umuhanga n'uheruka n'abantu bizewe n'abantu bizewe kugira ngo atinyure abandi nabona ko bikwiriye nyine kuri ruvumu kuko ubusishize ntiyateye eri Bengazi baramugize uwa gatanu ntiyanagerwaho baravuga ati noneho reka tubihindure tubanze ukomeye atinyura abandi biriya byari byo usoza rero yagomba kuba ari Manuel Mvikura ariko rero igihe ugiramo udafite ubwoba wasire igihe ugiramo akantu ko gafopa ko gutera confusion murabona ko kuri penalty za Bengazi abanje urashite ugira ntiyari ari kuri lisiti y'abantu batera penaliti kandi usanzwe muri rero cyane no gutera penaliti arazitera yanatsinze izindi ejo bundi nyine kuki atari mu batera nabo oya ugira we ntiyari ahari yari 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 ahubwo nyine kiragi twatunguwe no kubona ugira atari mu hugu hari bakarisa rashid rashid yari yarayiteye yari kuri peri yari yarayitsinze ariko sinzi undi wadutunguye haburamo ugira erega nubwo Bwana Master Master yarateye nubwo na Nsabimana yitsinze nawe hari mu bwogobo ariko Nsabimana ikintu cya penaliti ashobora kuba ari azi kuzitera ngo atera penaliti penaliti ni mwiza cyane abamuzi ejo bundi bari bayifashe iyo yagiyemo iba yagiyemo niza ba Cristiano rega bazikora ariko nyine uzi gutera ikigambiriwe uzi gutera avuga ati nuko urahurashya nyahandi kazo winjire muri finali uyu munsi ni foroje na mashami ubusanzwe amateka agaragaza ko nta hantu apel yahuriye na polisi ku gikombe kuri finale ngo polisi ibatsinde bwana jay juma kayinamura arambwira ati cds arabahari fana mbaraka arabahibereye ibyo icyo utaramenya rero ni komiseri mukuru igp fana mura nyina akwiriye kuba hari kurumva bicaranye kandi na bosi wake ari ipembena mwiganiye nakwiriye kuba yicaye ariko na
Felix na muhoranye nawe hari. Abati ya mafaranga ya polisi hoje ari ka mirebere uyu munsi. Ubungura ni bitekereza. Je numva amafaranga yasohotse arayo sinyira hari. Nyene no kureba abakinyi. Ubundi ibyo byiza. Ngo yarababwiye ngo ubundi abakinyi nibo koko dukwiriye kuba dufite. Sinja kubwirwa deka mibere. Urabona ngo yabwiye guki? Ngo yarababwiye ngo jewe murasaba iki kugira ngo mutware igikombe. Murifuza iki? Ni igikina bakoreza. Kuko niba ari amafaranga abayabategera kenshi ariko ntibayarye. Kuri izi matches zikomeye mu busanzwe ubuyobozi bw'ikipe. None niba IGP uyivugiye. Nge mu nkeneye iki? Nabafasha. Nabafasha kugira ngo mutware igikombe. Muri Manuel Gasana yari ishimiye 2015. Bamusubije ngo iki? 2015 batarakina final na Rayon. Baravuga ati nidukura ama perso yitwara byana bikunda. Bakoze kase yabajyanye muhanga imurambi. Ngo nibo bwa mbere yageze muri ni Kigali babaga bakoze umuherero. N'urugero nkubwo na komiseri ashaka ariko namenye ko na muhoranye yageze yigeze kujya hirito avugana na Birokare. Ariko ngo igihe cyose nta nari yageze ajya bari mu muherero bitegura ikipe runaka. Nibo bwa mbere ngo yahageze. Ngo ntiyamaze n'iminota 10 yarabwiye ati ndasaba ko mutsinda ape ibindi muzabimaze. Amanani yambwiye ati nta nubwo yamaze iminota 10 ariko yavuze ijambo narisubiramo ndashaka ko muzatsinda ape ibindi muzabimaze. Primo baza arahari 600 nyirawo kuri buri mukino pe batarakira finali kugira ngo bafite inyota y'igikombe nyine. None se uzashora amafaranga uzatwara igikombe? Niba ushora amafaranga bigaragaza no gutwara igikombe. Bageze finali aravuga ati kugura amaperi ireyo nta kintu tuvugana. Kimwe ku busa cyanjye ndahimana aravuga ati nibyo nashakaga. Tenevi ni gute ushora amafaranga udatwara ibikombe? Ariko nicyo cyonyine babitse. Nicyo cyonyine babitse. Ubwo rero nibyo bituvuga mbere yuko shampiyona n'icy'amahoro bisozwa. IGP akeneye igikombe. Akeneye kubanza kujya kumusura no kumufata akantu. Ubwo ati dore igikombe twakiguhaye noneho. Shampiyona tuyibura icy'amahoro turagifite. Icyo nicyo gikomeza na shampiyona yacu burya. Ikipe ya volleyball ejo bundi itwara irushanwa ry'akarere ka gatanu y'abagabo. Yayakiriye muri mese. Arabashimira. Ahibereye. Ntabyo gutuma ngo urabona unyungirije ni wo ruhare. Bahungu banje nababonye ni muze. Mwashimishije mwagize neza. Muze rwose. N'ubwatsi babuhari. Ntabwo envelope igomba kubihari. Cyane. Mu kubashimira envelope igomba kubihabaye. Ubu bituvuga abakinnyi bose baratwumva mu aho bari muri lokali aferi shorongi polisi hirito ari umuntu ndano muri polisi ambwiye ngo abakinnyi ngo abakinnyi babwiye ngo nibatsindi match ya pe ngo barasezera ku bukene abafite ubukene kuki twifaranga ngo barasezera ubukene birashoboka kandi ari umukeza wanjye wowe bimbwiye arakubwiye ati igikombe gifite igisobanuro cyane ngo baragikeneye kurusha ikindi gihe cyose bagifite inyota cyane izina ry'igikombe wowe wibeshya IGP ngo urabona ngo turacyari muri shampiyona ngo turacyari muri kurusa ngo ariko n'igikombe cy'amahoro ngo urebye ngo dufite amahirwe yo kugitwara mashami icyo si cyo bagusaba mbere yuko ariyo mpamvu mvuga ngo mbere yo gutwara igikombe cy'amahoro iki cya hafi mbere yo gutekereza finali banza ukuremo ape ni uko byari bimeze 2015 kimwe ku busa cyagenze bitera sinibuka neza 0-0 na kimwe kimwe mu gihe hari isigari yakiriye byabaye 0-0 ape yari yakiriye retu kimwe kimwe icyo hanze gifite agaciro igitego cya nshuti Desbar. C'est un shooter. Un shooter Desbar. Ni wagitsinze. Aperi ni wona okibanje sinzi wakishije. Aperi ibivuyemo. Kasambongo buri afite amateka. Niyo mabugiye mwe ni police ubona. Ayifite yatwara cyamahoro. Murinde kugura abakinyi. Murinde kubanguza kugura abakinyi. Ari kuvuga ngo iyo ubona aba bedi abamuhagire. Yatera ubonetse wese imbere mpaka akagitwara. Akuramo aperi afite abakinyi basanzwe rwose yo kudodadoda yabamigi bande bakaniye ariko aravuga ati ndabakuramo erega kazu ubundi hano mu Rwanda karite z'abakinnyi tugura ntabwo ziba zitandukanye cyane
gira amahirwe iyo kipe ufite ibifite motivasiyo ihagije. Barizera neza ko nibatsinda iyo match na prime ku kibuga barahitana. Ura ugize amahirwe uri umutoza ugiye gutoza iyo kipe. Nicyaha gikomeye n'ikosa rikomeye kuva muri iyo kipe udatwaye igikombe. Busoma aravuga iki? Bushije kuntumyeho. Busoma ariko arangije rya moja bira. Kagame Busoma. Busoma ari arahiye. Ashaka iki? Avuga ngo apere urenda. Ngo ndayitera. Mu bantu nagenzuye atari wa umuntu ari mu ikipe kubera kazi usoma kundi ikipe ya polisi cyane afande cyane rwose akundi ikipe ya polisi ahubwira mutenguha twigeze gura mu muhanda arambwa atari usoma kundi ikipe ya polisi imbirenga uko arabizi ko apeli komeye kandi akavuga ati utayitsinze si wabwo komeye gute mbere yuko tuvuga ngo turakomeye tugomba gutsinda apeli naryo hurizo rya mbere mashami afite turi kwinjira muri match uri niryo hurizo rya mbere afite niba utizeye kwitsinda umunzani niba utizeye kwitsinda umunzani uzibukirwa kuki ntacyo uzibukirwa kuki muri polisi naragiye hari yuryama akaba ndoba ngo mashamari kuri uwo munzani apeli warayitoje afite igitutu kurusha ikimutoza apeli warayitoje urayizi no mu byo ambere bandamini bavuga ati uri mu bantu batuyobeje uvuga ko tuzatwara igikombe cya shampiyona arabimenyesa akabibura ati nawe uri mu bantu bongereyemo umuvuduko yari afite uburakari bwo gutsindwa na apeli ati tujya gufata umutoza ndavuga si umutoza ikipe y'igihugu byari byamunaniye ariko muri shampiyona yacu nabonaga ko rwego rwe ntawe mubuze igikombe cya shampiyona ubwo rero mvuze ngo uyu munzani uri cyane kuri mashami apeli warayitoje bitwaramo ibikombe bibiri apeli iheruka no by'amashami 2014 apeli yirutse ku gikombe cya shampiyona n'icy'amahoro icyarimwe byaranze n'ibikorwa ubu azaba ari furoshe na Rishari uyobora naho ubundi byaranze twara kimwe ikindi kakibura n'icy'amahoro nakigeruka 2017 cyegihe ariko turi ku gikombe cy'ubutwari uyu munsi ugize amahirwe masha mu bonye igikombe gicaracara apeli yaragutsinze muri shampiyona yagusubira ubwo duhere kuri polisi iragusubira niyo bamvuze ngo ari kuri wa munzani w'amabuye abafana bata abantu ba polisi batashye baraka yari impamvu na vandamu yavuze ati icyizere cy'igikombe kivuyeho watwizeza uyu mutoza ko azaduha igikombe ariko ndabona bigoranye cya shampiyona ariko noneho si shampiyona turimo si igikombe cy'amahoro ni igikombe cy'ubutwari aho usaba gutsinda game imwe wakuyemo Rayon Sports ese 2015 nabwo 2015 yakuyemo APR imuteye ubwoba kuko ku gikombe cya shampiyona n'icy'amahoro niba ukuyemo APR ubufite amahirwe wakuyemo Rayon Sports nayo yari ifite amahirwe yo gutwara iki gikombe ese urakuramo na APR uratsinda na APR ugitware ese nutsindwa ubwo uraba ubarirwa he twebwe gusa ngo match irakomeye n'aba batoza tuvuga bakomeye nabo iki nacyo ni ikindi gipimo ese urakomeye ku rwego rw'uko watoza polisi cyangwa yakwibeshyeho shampiyona ni ndende ushobora kuyibura icy'amahoro ni kirekire nacyo nubwo atari cyane ariko igikombe cy'imikino ibiri nacyo ntiwagitwara ese abedi waguze miliyoni 35 40 umukinnyi nka muhadiri ni abakinnyi b'umuhango no kwemerwa gusa abo bose ni abantu birangira bahari gusa no guhemberwa ubusa kugira ngo abantu bumve iyi finali ko ikomeye ifite igisobanuro gikomeye ariyo mpamvu mvuga ngo nawe GP wayo ibyiza yaza akamenya amafaranga ya polisi ajya he amafaranga dutanga nayo gukiza abantu n'imiryango yabo cyangwa nayo gushaka ibikombe ko twemera ko polisi ikomeye umukinnyi umwe ku wundi niba umuzamu ari umunyamahanga uremereye bigeze kuba umuzamu wa mbere w'ikipe y'igihugu y'u Burundi ukajya muri defense ufitemo umudefanseri wa Rayon Sports ufitemo umudefanseri wari uwa mbere muri AS Kigali ufite kabiri itanga icyizere yaba nziza nubwo nkuba nadakina ariko niwe tubona ko akwiriye kubanza kuri kabiri bigeze kuba mu ikipe nasiyonali na karindwi uri gukina ubu ngubu ni mwiza aha amahitamo nayo mutoza gahita rutanga Derrick na Rutanga abakinnyi beza niwinjira muri Mediane nziza winjira kuri atake nta sahantu ho kuvuga
ufite ibisubizo birenga kimwe buriya Ferguson hari umuntu onyubukije rwo munangwa ati Ferguson yari umuhanga kuburyo yamenya ngo mpire gukira gute na Chelsea nakina gute kuri Arsenal yaje kuri Arsenal abakinyi b'inyenyeri benshi bamwe akabicaza kazana bagiso mu park batajya bakina agakubita Arsenal biri kubusa nubwo ngo ese match ni ya rutonesha na pass cyangwa ni ya Zidane Zidane ashaka kugira imbaraga nkeya ariko zakina match imwe neza ako kantu umunyamukibuka nkuko migi yabatsindiye ate Masini batsi na aperi migi match bahiruka gutsinda ifi yawe na kina genyine migi atagira unyegera yimuji imbere umwe gye mu ndekere genyine migi yayitsinze wenyine yabaye mushya migi vare yarahimbwa ariko bibi byose Miga chini pio kula kwa kwa sisi wewe na nani bata abatoza ba kumi nundi wewe abatoza ba kumi harigami nyango na china na yoguti na china na aperi but nibya mbuya kama nyerongo ni pasi na rutonesha changua na china sha senior ni yeye aruhwa na kama symbol ariko kama macho yuzi maru chani ugonjwa mtu bichi jana miki unyumusinge neendi Uchini inyuma ya mediateri wabili. Kukwane kuhenjika mwajiri si mjemi. Sinza na mjemi ya rgozi. Mwajiri ni ya chino. Niwa njira nuku mwenjika maratini. Mwajiri ya chino na abedi. Guti kuberichisa. Kazumu janzuri kari. Uzuka mwashua kuchira na huko. Mwajiri njira nuku mwenjika. Mwakase rume. Nama mediateri wabili mbereji. Mwajiri njira nuku mwenjika maratini. Liko itima.